bakunzi bacu bakunzi b'ibyanditswe byera bakunzi b’ijambo ry'imana yesu nashimwe cyane muri kumwe na pasitire claude bemereimana tugiye gusangira namwe ijambo ry'imana tubona mu buhanuzi bwa yesaya dusome mu gice cyaho cya mirongo ine na gatanu umurongo waho turahera kuwa mbere tugeze ku murongo waho wa kane handitswe amagambo avuga ngo ibi ni iby'uwiteka kuro woyimikishije amavuta ari we mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye kandi zakenyereza abami kugira ngo mukingurire inzugi kandi amarembo ntazugarirwa nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihinduzo by'ibyuma nzabicamo kabiri nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye kugira ngo umenye ko ari igihe witeka uguhamagara mu izina ryawe ari jyewe mana ya israel kubwo wanjye yakobo israel natoranije nguhamagaye mu izina ryawe guhimbye izina n'ubwo utigeze kumenya amenu aya magambo dusomye ni ubuhanuzi bwa yesaya yesaya ni inde ni umuhanuzi wabayeho mu gihe cy'isezerano rya kera akaba umuhanuzi ukomeye cyane ese aya ni umuhanuzi mukuru wakoze mu ngoma z'abami hafi batanu umwami wa mbere yakoranye nawe ni umwami witwa uziya uwa kabiri yitwa yotamu uwa gatatu yitwa ahazi uwa kane yitwa hezekiya bishoboka ko yaba yarakoze no ku ngoma y'umwami witwa manase yesaya rero yahanuye ubuhanuzi bwiza cyane bwiza cyane azwiho cyane kuba umuhanuzi uhanura ibya Mesiya. yavuze rero no ku mugabo witwa kuro kuro uyu kuro yaba yarageze ku buyobozi hashize imyaka myinshi uyu muhanuzi Yesaya yaramuvuzeho bivuze ko ni umugabo waje asanga ubuhanuzi bwavuze ibye ese yahanuye mu mwaka wa magana arindwi na mirongo ine mbere y'ivuka rya Yesu, hanyuma kuro agera ku buyobozi acyura aba bisi raheri ubwo ni ukuvuga umuryango wa Yuda n'umuryango wa Benjamin hari mu mwaka wa magana atanu mirongo itatu n'umunani mbere y'ivuka rya Yesu, urumva kuva muri magana arindwi mirongo ine ukamanuka kugera kuri magana atanu mirongo itatu n'umunani urumva imyaka irimo uburyo ari imyaka myinshi cyane uyu mugabo rero witwa kuro yasanze ubuhanuzi bwahanuye ibye yasanze imana yaramuvuzeho kuro rero ni mu ntoki ndagira ngo tumuganireho twifashishije bibiliya ariko turifashisha n'amateka magufi cyane y'umunyamateka umunyamateka wabuze kuri kuro hari umunyamateka rero wabayeho mu gihe cy'isezerano rya kera bamwita herodotus uyu rero yavuze ko kuro ari mwene kambisi wa mbere nyina akitwa mandane uyu mandane ni umukobwa w'umwami w'abami witwaga asitagesi uyu asitagesi akaba umwami w'abamerde uyu mugabo rero ngo yaje kugira inzozi arota ko umwuzukuru we azamugwa nabi afata icyemezo cyo kwica uwo mwana umwana witwa kuro amuha umujenerare witwa haripagusi haripagusi ayoborwa n'imana ntiyica kuro ahubwo aragenda amuha umushumba w'intama aramubwira ngo uyu mwana uzamurere ubwo nshaka kwapfa pfa ariko uwo mushumba w'intama yari yagize ibyago apfusha nawe umwana noneho amusaba generari aripagusi asaba uriya mushumba ko yamuha uriya mwana akaba ari we ajya kumurikira umwami akamubwira ko ari we kuro yari yahawe ngo agende amwice niko byagenze rero ariko nyuma y'imyaka icumi baza kubona uriya mwana kuro ari umwana udasanzwe bimenyekana ko atari uwo mushumba ahubwo ari umwana wo wo mu muryango w'abami mu magambo make ari kuro umwana w'ibwami yarerewe ibwami rero aza kuba umuntu ukomeye aza gusimbura uriya umwami kuro avugwa kandi muri bibiriya muri bibiliya bibiliya imuvuga neza cyane muri Yesaya tubonye ko uyu kuro ari umuntu witeka yimikishije amavuta bibutse ko kuro atari umu atari umwisirahire cyangwa se umuyuda ahubwo kuro ni umuntu imana yihitiyemo iramukoresha imukoresha kugira ngo ubwoko bwayo bugubwe neza ku murongo wa kane wa kiriya gice cya Yesaya cya mirongo ine na gatanu haravuga ngo bw’umugaragu wanjye yakobo israel natoranije nguhamagaye mu izina ryawe nguhimbye izina n'ubwo utigeze kumenya urumva uyu mugabo imana yahaye imbaraga imana yimitse yamwimikiye kugira ngo akore umurimo wayo wo kugirira neza israel ni mvuga ya ubwo ndavuga iriya miryango ibiri umuryango wa yundada n'umuryango wa benjamen kuko kuro aza ku buyobozi aza kuba umwami aba ni bo bari mu maboko y'ubwami bubi bwa nebu Nebukadinezari yabanyaze mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere yatwaye abanyabwenge barimo daniel na bagenzi be muri magana atandatu na gatanu mbere y'ivuka rya Yesu icyiciro cya kabiri cyatwaye abakire barimo hezekiyeri muri magana atanu mirongo cyenda na karindwi mbere y'ivuka rya Yesu icyiciro cya gatatu cyatwaye abaturage bose ari nabw'urusengero rwasenyutse bavuga ko ari hagati ya mwaka wa magana atanu mirongo inani na karindwi cyangwa se inani na gatandatu uyu rero kuri yaba yarageze ku buyobozi ryari yageze ku buyobozi hashize imyaka mirongo irindwi nk'uko ubuhanozi bwari bwarahanuye binyuze mu buhanuzi bwa yeremia ko bazajya i ibaburaho ntibakamarayo imyaka mirongo irindwi ariko nyuma imana ikazabagendera ikabagira neza wabisoma muri Yeremiya makumyabiri n'icyenda uhereye ku murongo waho ushobora no guhera ku murongo wa mbere ugakomeza rwose ukageza ku murongo wa cumi na gatatu cumi na kane gutyo waba wamaze kumenya ayo makuru yose kuro ageze ku buyobozi mu mwaka wa magana atanu mirongo itatu n'icyenda yahise atangaza ko Abayuda bagomba gusubira iwabo yari yaramenye ikibazo bafite kubera ko bari ba buroni ntabwo basengaga bahoraga mu marira bababaye batishimye batishimiye buri bwami bwa babuloni we rero aza aje kuba igisubizo cyo kubaremera ibyishimo icyo yabakoreye rero mu mwaka umwe gusa bari basubiye iwabo muri 538 bari basubiye iwabo umva ko umwanditsi witwa ezra muri zaburi na gatandatu yavuze yavuze uburyo ngo bari banezerewe cyane aravuga ati ubwo witeka yagaruraga ya minyago minyegobisiyoni minye twari tumeze nk'abarota twara arotaga ntitwumvaga ko tuzasubira iwacu basubiye iwabo rero bayobowe na zeru baberi bayoborwa ndetse icyiciro cya kabiri cyayobowe n'uwitwa Ezira ikiciro cya gatatu kiyoborwa n'uwitwa nehemiya bari bafite abahanuzi beza cyane beza cyane babafashije gukora umurimo w'imana abo twavuga twavuga uwitwa hagayi tukavuga uwitwa zekariya umuhanozi witwa zecariya ndamukunda cyane yari umuhanuzi uzi guhangana n'imisozi iri imbere y'abakozi b'imana akayihangamura aho yavuze mu gice cya kano murongo wa gatandatu cya Zekariya ngo wa musozi munini we witike imbere y'umugaragwange zero baberi uzabe ikibaya uzabe ikibaya uzabe ikibaya ngo ni ukuvuga igice cya kano murongo wa gatandatu n'uwa karindwi wa Zekariya. wumva rero ko Ezira yavuze uburyo batashye haranditswe ngo mu gice cya makumyabiri cy'ijana na makumyabiri na gatandatu cya Zaburi baravuga ngo ubwo uwitekaye agaruraga abajyanweho ibinyagopisiyoni twari tumeze nk'abarota icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati Uwiteka aba akoreye ibikomeye ubwo ni ukuvuga abanyamahanga barabibonye iby'imaniko ikoze abiserena nabo baravuga ngo uwitekaye yadukoreye ibikomeye natwe turishimye uwabakiriye rero ni kuro uyu kuro imana yamuvuzeho ibintu bikomeye ibintu bikomeye cyane reka mbabwire ibintu bigera nko ku icumi bikomeye imana yamuvuzeho icya mbere nuko yamwimikishije amavuta biri mu bice mirongo ine na bitanu bya bindi twavuze hariya twasomye ngo yamwimikishije amavuta cya kabiri imufata ukuboko kw'iburyo cya gatatu imuneshereza amahanga ari imbere ye icya kane ikenyuruza abami kugira ngo imukingurire inzugi ubwo ni icya kane yakenyuruje abami dushobora no kudahita tubonamo icya gatanu imukingurira inzugi icya gatandatu ituma amarembo ye atugarirwa icya karindwi imujya imbere icya munani ahataringaniye iraharinganiza icya cyenda imenagura inzugi z'imiringa icya cumi ibihinduzo by'ibyuma bicamo kabiri cumi na kimwe imuha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye hanyuma rero ibyo yabikoze imana igamije ko uriya mugabo amenya imana ngo kugira ngo umenye kugira ngo umenye kugira ngo umenye ko ari igi witeka uguhamagara mu izina ryawe ariryo imana ya israel ikindi iravuga ngo mbikoreye wanjye israel byose yabikoze kugira ngo israel isubizwe inezerwe ibintu rero byiza uyu mugabo kuro yakoze nta nta ni byinshi ariko reka mbabwire ibintu byiza cyane byahoze ku mutima icya mbere yamenye imana ya israel arayimenya nubwo yari uwo mu bundi bwoko ariko yamenye imana ya israel ndetse ayivuga neza arandika ubisomye muri Ezira igice cyaho cya mbere aravuga ngo ni imana nyirijuru ni imana nyirijuru yarazi ko imana ya israel ari imana nyirijuru mbibutse ko politike ye ntabwo yajyaga yivanga mu myemerere y'amahanga amoko yayoboye urumva yayoboye ibihugu byinshi ntagore yinjiraga mu myemerere ngo ajye kwivanga ahubwo yarekeraga abantu bagasenga uko babyumva ariko kumwe uyagiraga umwihariko imana ya israel yayemeraga nk'imana isumbi izindi imana nyamana manu igice cya mbere cya Izira umurongo wa mbere mu mwaka wa mbere wo ku ngoma yakuro umwami w'ubuperesi Uwiteka atera umwete umutima wa kuro umwami w'ubupuresi ngo ijambo uwiteka yavugiye mu kanwa ka Yeremiya risohore ategeka ko bamamaza itegeko mu gihugu cye cyose kandi arandika ati kuro umwami w'ubupuresi aravuga ati uwiteka imana nyirijuru yangabiye ibihugu by'abami bose byo mu isi kandi yanyihanangirije kuyubakira inzu i Yerusalemu mu buyuda aha aravuze ngo ni imana n'uwiteka imana nyirijuru urumva ni ikintu cyiza cyane yarazi ko imana ya israel ari imana nyirijuru imana nyirijuru ikindi cyiza yakoze ni uko yahaye umuntu wese wese usenga imana ya israel gusubira iwabo yahaye abantu bose ntibukade nezare yari yaranyaze abasubiza iwabo reka dusome ku murongo wa gatatu none umuntu wo mu bantu bayo wese uri muri mwe imana y'ibanene nawe azamuka agiye rusaremo mu buyuda yubake inzu y'uwiteka imana ya isirayeri ariyo mana iba iyerusareme yahaye abisirayeri mu zo gusubira iwabo ikindi ibikoresho byose nebu kadinezari yari yaranyaze yarabirekuye bisubira iwabo bisubira kujya gukorera imana ikindi cya nyuma nanasohorezaho nubwo hari n'ibindi byinshi mu byo nateguye uyu munsi niwe watanze itegeko ryo kubaka inzu ntibuka denezari yashenye ngo mubabwira ko satana arasenya akarimbura akiba akanyaga ibintu byose akabigira bibi ariko imana igihagurutsa uwo kongera kubyubaka imana ijya yongera kubaka ibyasenyutse kandi yaramuduhagurukirije ni kirisiti umwana wisumba byose kuro ni yesu w'inazarete n'uyu munsi aracyakora bibiri aravuga ngo uko yari ari ejo n'uyu munsi ni kare kandi kazahora iteka ryose kuro rero yasubije ibintu mu mwanya wabyo agarura ibintu byari byaranyazwe agarura ibintu byari byaravuye mu bantu mu bayuda batagisenga batagikorera imana ibintu byose byari mu rusengero imikubuzo ibintu byose byakoraga mu rusengero ibiyora ivu ibintu byose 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 ntibuka denizali yarira bijyanye ajyana ibibindi ajyana inkingi ajyana ibintu byose byose bifite ubusobanuro tuzabiganiraho ariko reka nkubwire sata niyo atwaye abantu niba bakihananira niba bacyatura abantu niba baki mbega mu mitima yabo yarabaye akahebwe yaratwaye inkingi nta byiringiro nta kirenga ni ibintu bikomeye ariko kuro yarabigaruye mba ishimwe cyane yarabigaruye ikindi kuro twamuvugaho kuro ni umugabo uzirikana uzirikane neza y'imana yavuze ngo uwiteka yarangabiye none ni mu mukorere abwira abaturage be bose ati mukorere uwiteka wangabiye kunesha amahanga nkayatsinda n'uwiteka reka mubwire cyangwa se ushobora kuba atariho wari abandi bazagerwaho n'iyi diyo imana ishobora kugukorera ibintu bikomeye burya ibikora igamije kugira ngo uyikorere uyiheshe icyubahiro yaguha ubwenge ngo ubwenge niyo ibuguhaye uzaba uyikoreshereze yaguha ubutunzi uzaba uyikoreshereze yaguha ubwiza buzaheshe imana icyubahiro ibyo imana izaguha ibyo ari byo byose ibikora ifite impamvu kugira ngo izina ryayo ryamamare kuro rero aravuga ngo ndashimira imana y'iyeruseremu yangabiye ibihugu hanyuma rero nanjye ndategetse mujye kuyikorera kandi ibintu byayo byose ndayibahaye n'ubutunzi abantu bafite ntibabuhe impano kugira ngo Imana ikorerwe umurimo yubakirwe urusengero abantu babona uko bayitura amaturo kuro yarazirikanaga hari abantu batajya bazirikana ugasanga Imana umuntu imugiriye neza muhaye umugisha mwubakiye urugo muhaye ubutunzi muhaye ubwenge muhaye ubwiza muhayo kubahwa akabisuzuguriramo abantu akumva rwose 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 abantu yabasuzugura ni ikibazo gikomeye cyane ariko kuro we yarazirikanye yarazirikanye azirikane neza aho imana nyande abantu bakomeye ku isi ugasanga rimwe na rimwe bishyireho indi mirongo itari iyo kubaha imana nyamara imana yarakoze ibishoboka byose kugira ngo ibagire neza kuro rero ndamukunda cyane nkunda ko azirikana ikindi kuro twamuvugaho ni umugabo ufite amateka akomeye imana yavuzeho atarabaho imana yavuzeho atarabaho kandi yazirikanaga imvugo y'imana yego ndagira ngo rero ngane ku musozo ndatekereza ko abantu bifuje kumenya uyu mugabo nubwo yenda tutamuvuzeho byinshi ariko igihe tuzongera tunamuvugaho n’ibikunda ntibidukundira ariko nagira ngo mbabwire ko uyu kuro ushobora kumubona muri ibi bitabo bikurikira igitabo ngoma cya kabiri Ezira, yesaya ezekiel na daniel kuro rero yabayeho nabibabwiye mu gihe cy'isezerano rya kera ayobora ubwami bw'abamedi n'abaperesi bwakuyeho ubwami bwa Nebukadinezari cya gihe bavuga ngo meni meni tekeri ofu arishini igihe ikiganza cyandikaga imana imaze gupima ubwami bwa Nebukadinezari ubwami bw'iwe buroni ngo ibona budashyitse hanyuma ihita ihagurutsa uyu kuro araza atsinda nebu ubwami bwa buroni mu gusoza rero nyagira ngo mbashimire kandi mbasabe ko izi nyigisho ababishobora mushobora kuzisangiza abandi tugakomeza twiyumvira ijambo ry'imana tukagubwa neza imana ibaho umugisha mwari kumwe na pasiteri croix du bimenye imana uramutse ukeneye kutugira inama ni byiza wakwitwandikira hariya hasi aho bita muri komenti ni byiza duhita tumenya ubutaha icyo twakongeraho cyangwa se icyo watwunguye muri uyu murimo w'imana ikindi no gusharinga izi nyigisho biremewe tuzakomeza tuzakomeza imana ikomeze ibaho umugisha. reka dusenga imana tugushimiye ko wahamagaye abantu mu byiciro bitandukanye wahamagara abakomeye n'aboroheje kugira ngo bagukorere tugushimire ijambo ryawe uduhe ubwenge bwo kugendera muri wowe duhishurire byinshi kugira ngo dukore ubushake bwawe turagushima byose kubyumvise kandi iyi nyigisho uwo izageraho Mwami uzamuhe byinshi byinshi kugira ngo arusheho kukunezeza no kukunezererwa turyambaje mu izina rya esu amen imana umugisha